kwiyumvira umusare. Reka twongere tubaramutse inshuti za radio na televiziyo umusare, muri studio za radio na televiziyo umusare turi kumwe na Ale. Amakuru arimo havugwa ku isi yose, cyane cyane mu Rwanda no muri Congo. Twarababwiye tuti ingoma ya Satani, ingoma ya FPR Inkotanyi, iyi ni ya ngoma y'abafirimasoni, muti ntiri ntimwabyemera. Ariko aho bigeze ngira ngo murabyumvise mwese, murabibonye ku iyi ngoma ari ya Shetani. Iyi ngoma niyo kumara Abanyarwanda, iyi ngoma niyo gusenya karere, si ngoma yo kwamo abantu. Reka dukubitire hariya CPI, aho mu bavuga bati Kagame na M23 yiwe RDF nibafatwe, kuko nibo bamaze abantu hariya muri Kivu zombi. Ibiganiro Rwanda, bati ibiganiro Rwanda ntakivuyemo, ahubwo Kagame ubusiyo usigaranye nimwe. Sohora abo bicanyi bawe, ubundi berekeze hariya irahe bajye gukubitwa inahe mu gahanga. Turanabanyuriramo ku byavuye ikibirizi kuri ambisikade wa Zarendo, bakubise IRDF M23, hagasigara abantu bayi bagera kuri 228 bapfiriye hari ikibirizi. Wazarendo bati twebwe aho turi M23 IRDF tinya birarura. Tuzaza no kubabwira bimwe twababwiye byabereye hariya aho abahungu b'Abarundi bibereye hariya Rubaya bagukubitiye IRDF M23 karahava, nabyo turaza kubabwira uko byifashe. Tudatinze rero reka tubabwire amakuru idonido ya amakuru tuba tubagezeho. Ingoma ya Satani, ingoma ya Sekibi ibujije Abanyarwanda gusenga. Ingoma ya Sekibi ninde ari budukize? Nimba na Katolika nayo idakeneye guhaguruka ngo dufatanye twikureho ingoma ya Satani. Paruwasi zigera kuri 47 zirafunze, hanyuma santarare nazo zishika kuri 474 nazo zita imiryango ngo ba. Aho rero ngo abakristo bagera ku 50,000 na abo ngabo barirwa bakerakera kuko babuze aho basengera. Izi nsengero za Ekiliziya Gatolika zafunzwe muri iyi minsi ngo ni paruwasi zigera kuri 47. Izi paruwasi 47 zose zarugaye, Kagame yarazifunze n'abambari biwe bati mwebwe ntitwabuje gusenga, bati twarababwiye bati ntimujye gusenga ubukene. Ibi murabyibuka ubwo yabivugaga ku bantu bari bagiye Kibeho, ati mwebwe mwa mwagiye kuramya ubukene. Uyu muntu rero, uyu utagira idini, utubaha Imana, uyu wiboneka ko ari umukozi wa Shetani n'ukuri. Ahubwo Ekiliziya Gatolika turayizi ko yaba ari imwe mu miryango itwara isi. Nihaguruke, ihagarare, dufatanye dukureho iyi Shetani, maze Abanyarwanda bongere bagane Imana, bambaze Imana, basenge. Izi paruwasi rero 47 barazugaye, Kagame arazugaye, maze ashyiraho n'izi santrale zigera kuri 474 arazifunga, ati mwebwe ntimugasenge. Nyuma yo gufunga insengero z'abapatenkote, abo twita abarokore, nyuma yo gufunga utundi tudini twose, ati mwebwe n'abasengera mu ngo ndabafata babajyane babafunge. Mwarabyumvise aho ariya ku gisenge hafatiwe abakecuru barimo bisengera, bati mwebwe mwakoze ishyano nimugende mujye gufungwa. Ibi rero turimo turabibabwira kugira ngo mwumve noneho aho u Rwanda rugeze naho rugana. Ifungwa ry'izi nsengero 474 hamwe n'izi paruwasi 47 byabyaye iki Banyarwanda, Banyarwandakazi? Byabyaye idini rya Shetani ryadutse maze rigahita ritangira gukora nta kindi kintu risabwe na Leta. Iyi ribu ni nyabaki, iyi guverinoma y'u Rwanda ni nyabaki, aba badepite ni bwokoki, izi nama aba basenateri ni bantu nyabaki. Iri dini rero ryavutse ngo ryaba ari idini gakondo rikoresha icyuhagiro. Uwo ari wese yinjiye mu Rwanda akabanza gukubitwa icyuhagiro, bakamukubita ikimenyetso bakoresheje icyuhagiro. Harimo haragaragara video yerekana iri dini, aho nyene ryo wewe yambaye amahembe, yambaye ingofero y'amahembe ngo iranga
kiranga iranga gakondo ntago tuzi nimba iri dini ari rya ngombe yaba yagarutse cyangwa ari igiki ariko iri dini ryatanguye gukora ukuri kwamye mu gihugu cy'u Rwanda na cyangombwa risabwe ahubwo ryo ryemerewe gukora direct ibi rero nibyo byerekana ko iyi ngoma koko ari ya satani iyi ngoma koko ari ya sekibi nicyo kibyerekana ijana ku ijana kuko baraciye insengero z'Imana ngo dusenge bimwe byumvore yavuze ati manuye none bemeje idini ya shetani nta gisabwe iyi video muraza kuyibona ariho hose aho uyu mubicicikana uyu muntu uyu mukozi wa shetani mwene wabo na Kagame aba bantu bakuyeho gusenga afite icyuhagiro arimo gikubita umugabo n'umugore arimo gikubita n'umuzungu nawe mere kwinjira mu Rwanda atabanje gukubitwa icyo cyuhagiro ibi rero biraboneka neza na neza ko binjiye mu madini ya shetani filmasoni yamaze gufata igihugu cyacu hakeneye abantu bazi gusenga abantu bazi kurwana tugahaguruka tukajya kurwanirira igihugu cyacu naho ubundi kigiye mu bimihugu byaganje mu shetani ibi rero mubikura hehe mubitekereza iki biri bugende gutereka tubabwire ukuntu bimeze ibijyanye n'ibi bintu ibi bintu bivugwa ko Kagame yaba afite imibare yahawe na Freemasoni yabana tegerezwa kwica amaraso agomba gusesa bakaba ari mu bitambo kugira ngo abandanye akomeza ubutegetsi ibi rero biragaragara mu banyarwanda uko yabishe uko yateguye genocide uko yagiye muri Congo akajya gukora iriya genocide ibi rero ni Kagame nyirabyo ngibi ibihitanye abanyarwanda iherezo rero rya Kagame n'ingoma ye muraribonye twarababwiraga nti mubyemere ngaho Imana kumwe yavuze ngo Imana bayirasiye ku murindi n'insengero zayo arazuga yarazisenye hatangujwe urusengero rwa shetani Imana ibe hafi y'abanyarwanda idutabare turacyari kumwe namwe tuzanye natubabwira uko ibintu bikurikirana Hariya rero hoho muri CPI bati Kagame na Ventroyere defundi babamaza abantu muri kivu zombi ati byanga bikunda rero turamanutse tuje gukora iperereza ryimbitse kugira ngo tukubwire tubabwire kugira ngo dufate izi nkozi z'ibibi zikubitwa intahe mu gahanga abanyarwanda abanyarwanda kazi twarababwiye tuti kwifatanya n'izi nkozi z'ibibi za Kagame bizabyara ibintu bibi cyane none ngibi murabibonye aho bavuga bati Kagame n'abambari biwe dutegerezwa kubafata tukabajya na muri senare ari ya CPI Reka dukomeze rero hari akwa Lorenzo Murangora aho ibiganiro nta kimwe na kimwe bivuyemo ahubwo ibiganiro bigize gute ibiganiro bihinduye isura bati ibi biganiro rero ubusiyo Kagame yabasigaranye no ubusiyo imwe yonyine bati twereke ukuzakuramo ingabo zawe hariya muri Congo Ibi bintu twarabibabwiye mugira ngo ni imikino turabwira tuti inyamara intambara ni mubera hariya muri Congo ni intambara ikomeye irebi rero haramayeri Kagame yabashaka gukoresha aya yakoresheje kuri Habyarimana ubwo yavugaga ngo habaye hose SRF Habyarimana naba akizera ko koko ari SRF ahubwo umugabo wewe imbunda yamaze kuzoza ziremereye maze mu gatondo akabyuka yifatira Kanombe yirasira indege ibi rero yagiye kubikoresha muri Congo amaze abwira abanyamerika ati ni musabe CSRF kugira ngo nkuremo ingabo zanjye siko byagenze rero kuko abakongomani bo bari bamubonye kera abahungu bo wazerendora bwa ati leta ya Kongo ati twebwe ko CSRF turayemeye na ngorane Kagame yaciye pembeni imbunda arazoza arazoza neza ati rero ngiye gukora ka gakino na Korea Habyarimana yageze ngo aragakora ahura n'ikibatsi cy'abazarendo wazarendo baramukubita bati ishwi twebwe ukuja uzaza tugukubite kuko twebwe turitabara ntituri leta ati twebwe turitabara tugatabara n'abaturage b'abakongomani wowe yo CSRF wayuvuganye na Congo na leta ya Congo ntiwayivuganye n'abazarendo ati rero guma hamwe dukubitane ati twebwe ntangorane tumushimire uriya mu general Jean Tituyungane yavuze ati nimubareke baze ari benshi ati nubwo tubakubita neza na neza ibi rero birivuze kugarukira he abanyarwanda barashize babujijwe gusenga abanyarwanda bagiye gufungwa ibi rero bitewe n'ingoma ya Kagame reka tukubitire hariya rero kibirizi aho twababwiye iriya mbiskade ikomeye abawazane ndo bakubise iyi M23 hari kibirizi ravuga ko bakubitiwe ambiskade imwe y'ubugesera ku buryo n'ubu abaharokotse bavuga bati iyi ambiskade ntibaho ati abasabaza rendo ahubwo bakavuga ngo NFDR yaba yarabakubitiye hariya ikinyoma cyambaye
yabaye ubusa ntabwo FDL yabakubise ya Bisigade ahubwo ni Wazalendo yabahanye ukuri kwamye rubaye hari abahungu b'abarundi baterekada wewe M23 RDF ntukora ko nibyo koko mu rukerera bavuga ko ari ahantu rubaya M23 ya Kagame RDF yaba yashatse kongera ngo kujya kurukarisha maze gasanga abahungu b'abarundi reka ni igihome gikomeye bati guma hamwe tugukubite wumve izi ntambara rero zirimo zirabera hariya muri Kongo kugira ngo Kagame arabukuntu yasohokamo asohokanye n'ibya Sahura ariko ntibikunda abahungu bamubereye ibamba igihari rero ni kihe igihari nuko yemera kamanika maze agashyira byose hasi aba bahungu rero babarundi bati kubitwa reka tugukubite tukwereke wowe RDF M23 nacyuri twakubise Somalia ibyo bya Somalia twarabikubise si wowe watunanira mukomeze rero mwibanira namwe natwe turaza kubabwira amakuru yose uko ahagaze kuko ibintu binimo biragendera bihindura isura buri munota kuko ukurikije ibyavuye mu biganiro hariya i Rwanda bahaye ubusyo imwe Kagame bati twereke ikarata y'ukuntu uzakuramo izo nyegera zawe utwereke ukuntu uzasohokamo na bati ahubwo mwebwe nimubise gatoya mbakuremo ntimuzankurikirane ariko ibi ntibishoboka kuko kubakuramo azaba yemeye ko ari we yateye Kongo kuba yemeye ko ari we yateye Kongo bivuga iki bivuga ko ibyaha birabyaha ibyaha byo mu ntambara azaba byiyemeje bari abantu bose bapfuyemo muri Kongo ni azaba yarabishe ikindi azaba yemeje ko ari we yateye ikindi gihugu kandi iki ni cyaha gikomeye cyane biri bugende gute ntawe uzi nimba ari mu Bunyamanike cyangwa ari bwiyahure kuko ibi bintu yabikoze yibwira ko bizamugwa amahoro ariko siko bizagenda umuzungu aragukoresha yamaze kugukoresha akagukamura araguhekenya akagucira byaba bishoboka rero ko Kagame abazungu baba bamuciriye mwibanire natwe na televiziyo y'umusare mukanya turaza kubabwira ayandi makuru agezweho kubita subscribe gusa twibandanirize ibindi ni mukanya gira rero umugisha mugira umunsi mwiza musenge cyane musama imana kugira ngo ikureho ira shetani ituje gusenga mwari muri kumwe muri amakuru na Ale tubifurije umunsi mwiza bye bye ciao Biturasira twese bamwe bagakanguka abandi bagasarurwa ariko ibiheyo bimenye inkwakuzi tenge ibiheyo nibitinda kwishyura abantu Magazi imbere yawe ngo mwibutse ibyavuze abahanuzi kuko byabihe byageze ibiheyo nibitinda kwishyura abantu ibyavuze nyirabiyoro Nukamesha meshake magayane nabavugishwa bamwe wirukana mu rukari Bujya bya bihe byasohoye Tengiri heyo Nibitinda kwishyura abantu Mugicumbi kiwacu Amani kihara
seka seka nyakugira imana uja tuje tugusa ubwo wahunzwe bwami utwakirira amaturo udutahane hageze utuyobore mu rugendo kuko akari imbere karahinda ubwo bwami bwarahanuwe maze intwari zirabizira ubwo bwami buzishyira hejuru cyane kandi buzamara abantu ingoma y'ubwo bwami ababyeyi bazacura umuborogo bazapfusha ntibazahamba kirazira mu gicumbi cy'iwacu nta mani kihara bibibagirwe ibyavuza abahanuzi ku ngoma y'ubwo bwami rubanda ruzamarana abaturanyi bazishishona abavukana bazaryana bwami buzanyaga rubanda kandi buzakwegera u Rwanda buzajya karibwa na kataribwa ntibuzahaga ahubwo buzazira kigoyi iherezo ry'ubwo bwami yo rizakorwa ku bufindo nyuma y'ubwo bwami paradizi zaruta abantu bazakundana cyane abaziranaga bazahoberana mugenzi byabihe byasoye abumva mwambarira itabaro turi kumwe ku rugamba twese tuzambarira itabaro utundi mutega mutarutinya watanguje urugamba rwo kubohoza abaruvuka turi kumwe ku rugamba Namba ubutwari nese umuhigo nzimiza ndabaganga abantu ubutore Nambi kwijya kapiteni ngano rugamba rwo gucecekesha izamaze rubanda Turi kumwe ku rugamba Mese tuzambarira itabaro Iyo ku rugamba ha Bakubahoza gakondo na numwe zasigara ha Twese tuzambarira itabaro Mwese tuzambarira itabaro Mwese mihigwa na nkubiri Nare ishamba mutega na mbanza bigwi Nibasiga yehe Bambari itabaro Turi kumwe ku rugamba Mwese tuzambarira itabaro